umuhamagaro we rero ni umuhamagaro wo kuba intumwa kandi no gukomeza kunshyigikira kugira ngo dukore umurimo w'Imana. Niyo mpamvu nawe agiye kurahira kugira ngo bimutere imbaraga zo kuzakomeza gukorera Kristo yitanga atizigamye. Reka madamu amufashe. Arazamura ukuboko kw'iburyo, arambike ikiganza cy'ibumoso kuri Bibiliya, hanyuma arahirire izi nshingano agiye guhabwa. Jyewe Uyisenga Elisa, kubera ko mbaye intumwa apostle w'itorero ry'Imana, ndahiriye kandi nsezeranije Uwiteka Imana imbere y'itorero ryayo n'abahamya benshi ko nzubahiriza imirimo nshinzwe, nzayobora neza itorero ry'Imana, nzarinda kandi nkarwanya icyakurura amacakubiri mu itorero, nzamamaza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ntizigamye, nzayobora neza abayobozi nshinzwe gukurikirana, nzifashisha Bibiliya mu nshingano zanjye za buri munsi, nzafatanya n'abandi mu rwego rwo kubaka itorero ry'Imana, nzaharanira ko iyerekwa ry'umurimo w'Imana ndambikiweho ibiganza kandi ndobanuwe ridahungabana. Imana ibimfashemo. Jyewe umugore we Ndayisenga Sefuze mushyigikiye, niyemeje kumushyigikira mu nshingano ahawe. Imana ibimfashemo. Reka dukomere Imana amashyi. Imana ihabwe icyubahiro. Reka tugikomere Imana amashyi basinye kuri iyi ndahiro barahiriye imbere y'itorero kandi bazubahiriza kugira ngo Imana ihabwe icyubahiro. Imana ihabwe icyubahiro. Rero aba ni abakozi b'Imana kuri uru rwego rw'intumwa, niyo mpamvu mubona tubarobanuye, tugiye kunikisha amavuta yimikaga abatambyi kugira ngo bahabwe imbaraga zo gukomeza gukora umurimo w'Imana. Ndabasaba guca bugufi kugira ngo Imana ikomeze kubaha imbaraga. Uwiteka Mana ishobora byose, ni wowe uzi abagukunda kandi nawe urabakunda. Wamenye kera ko Uyisenga Elisa azarobanurirwa kuba intumwa yawe, none kuri uyu munsi birabaye. Niyo mpamvu natwe dusenze kugira ngo umushyigikire muri izi nshingano ahawe. Mana umuhe imbaraga kandi umuhe byose kugira ngo Uwiteka abe icyanuka, abashe gukomeza gukomera kugira ngo abashe kuzaguhamya no gukomeza kuba intore yawe, kugira ngo izina ryawe rihabwe icyubahiro, ahabwe imbaraga kugira ngo akomeze kukwamamaza, akomeze kuvuga ukuri kwawe, kugira ngo izina ryawe rihabwe icyubahiro.
ndasenze mu izina rya Yesu Kristo kugira ngo umwami Imana uzamurinde uzamushyigikire uzabe mu ruhande rwe uzafashe mu Imana abo azayobora bose kugira ngo witeke bari cyanuka usohoze icyo wavuganye nawe kandi umwami Imana wiheshe icyubahiro bisabye Imana nizeye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen nkuko abami n'abatambyi bimikishwaga amavuta niko kuri uyu mwanya nkurobanuriye kuba intumwa kugira ngo uhabwe imbaraga zo gukomeza gukora umurimo w'Imana no guhamya Kristo utanyeganyega udatezuka kugira ngo Imana ihabwe icyubahiro kandi guhera uyu mwanya Imana iguhe imbaraga Imana iguhe